ni bimwe mu bintu bidasanzwe bihise biba ndetse binatungura benshi n'amagambo Rocky Kimomo uyu wamamaye cyane ndetse akaba yaragafashe umusobanuzi w'amafilime ndetse akaba akora n'ibiganiro bitandukanye. Uyu muramuzi cyane, yaragafasha arikurikirana umusobanuzi wa mbere mu gihugu, atangaje ibintu bidasanzwe nyuma yuko amaze guhura na Michelle Lamy, uyu murozikazi uturuka mu gihugu cya Amerika, akaba ari umwe mu barozikazi ndetse akaba ari we mupfumu wa mbere wabayeho no ku isi ya rurema, umwe nyine mu byamamare byubaha ndetse mwagiye mubona amavideo. Uyu Michelle Lamy uyu wagaragaye ari kumwe na Rocky Kimomo ubwo yagiye anacira mu maso Rihanna muramuzi cyamamare, umuhanzikazi wa Amerika ndetse bakanya West bose barubaha Lil Wayne baba bapfukamye imbere y'uyu Michelle Lamy. Uyu Michelle Lamy ndetse akaba ari umwe nyine mu busanzwe akora ubu fashion ndetse akaba ari umwe mu barozikazi umupfumu wagafashe abenshi batinya ndetse ubusanga ibyamamare bitinyitse bimugeraho bigapfukama. Ese Rocky byaje kugenda bite kugira ngo aze guhura na Michelle Lamy? Abenshi baje kwibaza byinshi bavuga uti ese nawe agiye kwinjira mu mwijima, agiye kuba umwe mu bantu binjiye mu idini ry'umwijima Illuminati. Ese bigiye guterwa n'iki? Ni ibintu abenshi bakomeje kwibazaho ndetse banajyaho impaka, benshi bavuga bati babonye Rocky Kimomo nubwo yarahetse akabage kamwe nyine yego kadashimishije, ariko abenshi baravuze bati byanga bikunze giye muri Amerika. Bamubonye ku kibuga cy'indege ndetse akaba yahise abishyira hanze ubwo yahise agaragaza ifoto ari kumwe na Michelle Lamy, murozikazi wa mbere ku isi. Ese uyu Rocky Kimomo ukomeje gutitiza imbuga nkoranyambaga, dore ko afite YouTube channel irimo izamuteye ubwoba ndetse ari umwe mu bantu bafite miliyoni z'abasabu kuri YouTube channel ku muyoboro wa YouTube. Uyu Rocky Kimomo ese uyu muhungu wo mu Gatsata biterwa n'iki? Gikundiro gikura he? Byagaragaye ko abakobwa ndetse urubyiruko abajene bose bakunda filime ze, abenshi ugasanga abakobwa bari kujya mu kibade mburagiye kubera kumva ijwi rya Rocky. Ibi ni ibintu byinshi byagiye bitungura benshi cyane ndetse abenshi baribaza uti ese Rocky nibiki yasize abantu, nibiki yahaye abantu kugira ngo yigarurire imitima ya benshi agira igikundiro kidasanzwe. Ndetse akaba yaje kuba yahuye na Michelle Lamy, abenshi bakavuga batagiye muri Illuminati, ariko dore amagambo ndetse n'ibyo yavuze. Bana natwe niba ubaye natwe wa mbere ukakora subscribe kuri channel mi subscribe kizito ningiye mwami waje ninge nzu y'ibitabo mu rungano. Welcome muri Sanga, muhawe ikaze. Reka turebere hamwe ubuzima bwa Rocky Kimomo, uyu Rocky kirabiranya mwakunze muri beshe. Se Rocky urugendo rwe urw'ubwamamare byaturutse kugira ngo aze kwisanga ayoboye kugira ngo agire izina rigari bigeza aha. Mu Rwanda rw'ubu hari amazina amwe namwe yagiye ahindura uburyo abantu bareba imyidagaduro n'imvugo mu mafilime. Umunyamateka w'imyidagaduro, umusobanuzi w'ibitangaza w'ibihe byose, uwo ni Rocky kirabiranya Rocky Kimomo, uzwi cyane kubera uruhare rwe mu gusobanura filime z'amahanga mu Kinyarwanda. Uyu ni umugabo wagiye ahindura imyumvire y'abantu benshi ku bijyanye n'ibikorwa by'imyidagaduro mu gusobanura filime. Rocky Kimomo akomoka mu gihugu cy'u Rwanda, yavutse ku ya 24 Kanama umwaka w'1991, avukira mu mujyi wa Kigali mu muryango usanzwe. Yabyawe n'ababyeyi babiri, Gerard Nzamurambaho na Immaculée Batamuriza. Yakuriye mu gace ka Muhima mu Gatsata mu mujyi wa Kigali. Uyu Rocky Kimomo yize amashuri yisumbuye muri École Saint Joseph Kabgayi, aho yasoje mu mwaka wa 2012. Mbere yo gukomeza mu ishuri ryigenga koranabuhanga ryitwa Integrated Polytechnic Regional Center East EPRC, aho yize kugeza mu mwaka wa 2017. Gusa uyu Rocky yatangiye umwuga wo gusobanura filime mu mwaka wa 2015. Rocky yatangiye urugendo rwe rw'umwuga mu gusobanura filime is dubbing, ari mu byo mu Rwanda bimenyerewe nka agasobanuye. Icyo gihe yasobanuye filime ya mbere yitwa Salem Witch Trials, igikorwa cyamuhaye amahirwe yo kumenyekana muri uyu murimo. Mu myaka yakurikiyeho yakoranye na sosiyete African Movie Market ifasha mu gucuruza filime zisobanuwe ndetse mu gihugu cy'u Rwanda. Gusa yaje gushinga sosiyete yitwa Rocky Entertainment mu mwaka wa 2018. Iyi Rocky Entertainment ni sosiyete ifite umuryango ucuruza imiziki, music label, icyumba cyo gusobanura filime, serivisi z'amatangazo n'itangazamakuru
itangazamakuru binyujijwe muri sosiyete. Yafashije abahanzi nyarwanda benshi kumenyekana barimo Papa Cyangwe, Emeline Penzi n'abandi benshi cyane. Gusa Rocky Kirabiranye cyangwa se Rocky Kimomo yateje imbere umwuga wo gusobanura filime ku buryo bwagutse mu Rwanda, byatumye abantu benshi bamumenya kubera ijwi rye ryihariye, uburyo asobanuramo neza biryoshye, umurimo afasha benshi kurusha gusobanura filime atunze ururimi rw'inkomoko. Ibi byatumye agaragara ku rwego rw'igihugu ndetse no hanze yacyo nk'umwe mu basobanuzi bakomeye mu myidagaduro. Rocky ntabwo yigeze ahagarara ku gusobanura filime gusa, yatangiye gukora mu bindi bikorwa birimo Kimomo Safari, uruganda rugamije guteza imbere ubukerarugendo mu Rwanda, byatangijwe mu mwaka wa 2020. Kuba ambasaderi wa Airtel Mobile mu Rwanda mu mwaka wa 2021. Gusa Rocky yaje gukora indirimbo n'amashusho y'umuziki, bimwe bikaba bitarimo aririmba imbere mu ndirimbo, ariko bigaragara mu mashusho yazo bigaragara ko ari umwe mu babigizemo uruhare. Gusa hari imbogamizi mu myaka yagiye itandukanye, yagiye agira imbogamizi n'ibyamamare bigiye bitandukanye. Urugendo rwa Rocky urugendo rwa Rocky ntirwangiritse mu byiza gusa, hari ubwo yagiranye amakimbirane n'abandi bahanzi bakomeye cyane, twavuga nka Papa Cyangwe, nyuma baza gutandukana mu buryo bw'imikoranire. Igikorwa cya Rocky kimaze kugira ingaruka ku rubyiruko rutangira kureba filime mu Kinyarwanda ndetse ku bantu benshi batabasha kumva ururimi rw'amahanga, ku buryo filime zisobanurwa zikurura abasomyi benshi cyane ku guhanga imirimo mishya mu rwego rw'imyidagaduro no gusobanura amafilime. Rocky Kimomo si umuntu usanzwe mu mwuga wo gusobanura filime gusa, ni umuntu wasekeje abantu benshi, yanagize uruhare mu gusobanura umuco n'imyidagaduro mu Rwanda. Ubu aracyubaka izina rye ku rwego mpuzamahanga, afasha urubyiruko kandi yerekana ko n'uwatangiye ku giti cye ashobora kugera kure. Uyu Rocky Kirabiranya ni umuntu ukomeye cyane waje gukundwa cyane, ndetse binagaragara ko yihariye abantu benshi cyane, haba abakunzi ndetse no hanze yaho, haba mu gihugu cy'u Burundi, muri Uganda, hose uyu Rocky baramuririmba. Rocky Kimomo ni umuntu ukomeye cyane ndetse waje kugaragaza uruhare rukomeye cyane haba mu mafilime ndetse no mu myidagaduro muri rusange, ndetse kuri ubu akaba afite YouTube channel ye yitwa Rocky Entertainment, usanga anyuzeho ibiganiro bigiye bitandukanye. Ni channel cyangwa se umuyoboro wa YouTube ufite abantu barenga 1,450,000 barengaho bake cyane. Urumva ko ari umuntu ukomeye cyane. Gusa hari inkuru yaje kuvugisha benshi cyane, ubwo abenshi bakomeje kumubonana n'uyu mugore Michelle Lamy, akaba ari umurozikazi, abenshi ibibazo byinshi cyane. Rocky akaba ashinzwa kudashaka umugore, ndetse akaba ashinzwa kuba ari umwe mu byamamare bikize cyane ndetse bifite agatubutse, ariko byanze gushaka umugore, ariko we abitangaza avuga yuko umuntu ashaka icyo yabuze.